Mu bugari. Hari udushashi bakoragamo ubunyobwa nyine, bapfunyikagamo ubunyobwa Oya. bwo kurya. God have Prudence. mercy upon us. Birangiye. Prudence, Prudence. Iyi niyo nshaka. Cyane niba twigishije kagegera Prudence, uri kubona cyane cyuzana Prudence. Sinabonye uri kurya ibyana ejo bundi. Ngeze na cabiri ibyaro. Kugaragaza weho nzi. Oya nyine, reba ukuntu bigiraga. None se u Rwanda rwaza kugusura ukarugurira, wenda ni urugero iyo kije kunsura ni amata ya 700, nanjye ibyo ngikoraga ntabwo mbizi. Aho wowe urasindaga ujya gupakira amabuye, hanyuma udufaranga 15 twose udufaranga twose wakoreye ukatujyana mu bagore indaya. None weho si ujaga gusahura nyoko ukajana mu bagore bakakugurira, bakaguha ibyo baraguha, warangiza ukinyegeza ugahita utaha. Ariko nimba nanjye ni 700 sinkoraga mu bigutiya byose, akaba ariho mvuga ngo. Biriya byose simbonaga ari kugusahura. Oya, rero ibigutiya byenda nkabicakaza, hari ahantu apfundika nkabona agatebe. Uragenda ugashikiraho rero narakumenye, ese wanyiciyeho buretse. None zo kujya ninjye njeje gusambana tuje turajana. Si niwo wambwira ngo vayo, ngo vayo urazajanza inyuma. Ugasubira mu njumbura se? We kandi agaswi. Oya, ntari reka tubireke, sibyo? Wewe wigije ikibazo, umunsi uzongera kumva ngo hari tayiranzaho uzamenye ko ndaguhamagara. Ntacyo. Nzaguhamagara. Batigo ninjaje ndabibona, njaje ndakurabura. Wowe nzagihamagara nushaka uje urumviriza gusa utahe, ariko wabonye ico nariye nje ni inzobe gusa, nta bikara nzana. Ntacyo by'ibikara ntombyiteza. Conze cuma yitaga muramwa ntazongera gusa tuzajana. Tuzajanamo gakeya. Noneho ako yambwa yatwiciye ngo ni injuga. Yambwa yatwiriyeho karindagiye. Sindi kukireba singico. Combien? Topo! Kabisa. Noza bitera. Kumera. Amakuru se? Ntaheruka kuvugisha sheri wanjye, aho wamuvugisha yirebemo nimuvugishe. Ese mwana ko mutari kumbwira? Iki kubwira iki? Mwebwe nyine ko mbasanze hano nkavugira hari ikintu kizima mugiye kumbwira. Ahubwo wowe umaze igihe hano, wowe umaze igihe iyo wari waragiye. Cya kigore babaga bari kumwe. Kanzi kanzi kanzi. Allo. Wakunsura? Ndaje, ndaje. Wega ndagaswi gusa agiye hemwa. Aya ntabwo banza asigaye arabaye adanu uretse yakurikana ikindi kimwirukanye. Ndaje, ndaje. Ikintu agiye kureba. Ntabwo wumvishe ko avuze ijambo ngo kunsura? Ngo. Hari igihe ari urumapu ushobora uracari inda nka mbere. Wasanga bamuhamagaye da. Nanjye ngiye gukuza umugambi. Ugira ugukuza. Esha ndawukuza bya danje mwana. Ugukuze mwa. None se none turaguma twicaye hano ko n'ubundi rudusize tujyana rero. Natwe twigendere mwa. God have mercy upon us. Ariko se buriya yaramenye ko muza kwitekera bari kukuba umuntu agira ubwenge meze neza. Bose bawari. Ntawe uhari. None se ko nari nshaka kugira ngo wama agashashi. Agashashi ni agahari. Ni agashashi nyine. Ntabwo ubyumva nyine agashashi. Ni agahari pe. Genda undebere mu kofiye nshaka amapuridanse. Prudence, Prudence. Iyi puridanse nshaka. Sha Prudence ntawe uhari. None se muhungu wa, byagenze bite ko mbona usa gutya, uvuye gubesha hehe buga? Wabihora mwana, ibyo nsanze wawe karagahoma muno. Uvuye iwacu se kandi? Na nyine nari mvuye iwawe nje kugushaka nyine kuri za gahunda kakaboro. Hano simbibwiye umukozi wawe ahita ankora bino. Mva ikintu nacyo, none se wavuga ka kaboro ubwira umukozi nariyo, ubundi wari uzi ko none se niwe ukoze? Niwe unkoze bino nyine. Araguhaye, aguhaye nyoko. Ariko ese wowe wimpamagara kuri phone ya phone wari ufite? Nayisize kubera kwihuta nyine. Ntobere imbwa nyine yirukiye neza igeze kandi iragira. Reka ngende nyine ntari. Sawa mwana, ariko nubwo uri imbwa. Ba bantu bakeneye ubugari bwiza cyane bw'igitarama nabuzanye. Jyana kuzaniye ubugari, navuze ko ntazongera kububazana muri he. Ibintu byo kuza ku muhanda kwa Kazungu kugura ubugari, jye nabazaniye iwanyu. Muze guhereza ubugari, nywera ubugari byo guteka. Abantu bose ndabakeneye kugira bahereza ubugari, ni ubw'igitaramo. Bwanahumuye, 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 bwanahumuye. Umva yarati. Karibu kiriya. Umva nkuba. Ubugari bw'igitarama ni ubwawe bwose, ndakugurisha igiciro cyose. Ubwa 200 bw'ijana, ushaka ubwangahe? Umva, sinhaga nyine, ntabwo nshaka kuvuga. Ikintu nshaka kugira ngo umpe kakaboro nyine, hari umukobwa ugiye kuza kunsura. Ubunyobwa? God have mercy upon us. Amashashi ntabwo nayagenda agenda gupfunyika muri mvirope. Aya ntabwo ariko agashashi bashiragaho nyine b'intuzi, ntabwo ariko bashiragamo ubugari. Hari udushashi bakoragamo ubunyobwa nyine, bapfunyikagamo ubunyobwa Oya. bwo kurya. Nshaka Prudence, ubundi birangiye. Prudence? Prudence? Niyo Prudence nshaka. ni igicyayi. Bya bindi batwigishije twategera Prudence, ufate tuzana Prudence, ubwo usanga itegera zose Prudence ibwira ibintu byari kubwira abantu mwebwe mukora mwaka mwabintu ibintu by'injajagwe. Njye ari kucuruza ubugari nkeneye ngo agashashi ngo Prudence, Prudence, ibyo by'iyo mbese birandeba, ndunguka nta soni, nibyo bikasiraga umuntu, bigatuma umuntu ko ntacyo. Ubugari bwiza, ubugari bwiza, ndababwiza ukuri, mwese muze mwigurire ubugari, nabuzanye ku giciro cya make cyane. Niko sha we sha ukobwa ngara ura. Kusa guca uvuye. God have mercy upon Hariho ndi kubona kusa guca uvuye. Hano reka tubyihorere. Uyu ariko garuka tugaruka kuneza kubera iki? Reka nkomeze nyine. Uretse ndi kukubaza, tuvanye mu kanya uri muzima sibyo? None ubugarutse usa wagira uvuye kubeta. Iyi mvuye kubita mwana yararwa. Garuka neza urambwira ukubeta si ugaruka kuko umeze nk'uwajebetse nk'ugiye kurira. Hari umugabo wundi duhuriye hariya uri gucuruza ubugari. God Ubu have nteko. mercy upon us. Ariko waguma hano kuko ushaka kwihura. Namubonye ari guca hano ngaha, sinzi ahandi hantu namubonye akatiye, ariko tugende ujye kumukorera ni naho twa. Mbwira mani, sobanura vuba vuba none ukomeze wari ugiye nanjye. Sinkubwiye nyine. Umbwiye iki? Ni umugabo uri gucuruza ubugari hariya ubu nteko. Waba ukoze iki nyine? Nari ndi gutambuka. Si ngaho, dore ngaho. Wari wagiye? Umwa wamukuye. Uzi se nanjye ndubonye gutya, nari guturuka no hejuru, uzi ko nawe navuze gahunda si none ngiye gushaka kwa tuboro wari wagiye ukaguma hari. Yisobanura. Wari wagiye kandi wasanga wari wagiye gushaka akanika ni nawe nakwizaniye. Ntabwo wumvise se? Nasobanura. Ni nagiye kureba mu mwanya wanjye hariya ngo amenye nyine ko ubuzima ngo ndahari. Ese wari wagiye kuzana iki? Nagiye kuzana akagashashi yaraye. God have mercy Agashashi kari nakizaniye? Nakizaniye. Bakaba banteye ino fu yose. Kazira kuyiba. Nimanza kumbaza sinangiye nakaza. Ni agashashi k'ikimwe. Nawe uri kubyumva uko bikoze rimwe. Ahubwo ngwino tujye kubikurikirana. Mwe muri aho turaje. Reba barongeye baradukiye. Wari wagiye. Igihe naguhigi nari nkazanye nimbe kukagura. Agaki? God have Agakingirizo. mercy upon us. Eh? Agakingirizo wakabonye se? Oya. Wamutumye agakingirizo? Nuko rero nakizaniye. Wagiye ukunyasasa wari ndetse ufitanye. Nkazanye. Mwana ntabwo nyine ukundana na bahungu bagira. Rinda bagutamika ifu.